ku itariki 13 Gashyantare 2022 witonze abyetse kare yitegura kujya gusenga mu rusengero. Yafataga nk'ahantu ho kubahwa kandi mbere yuko ajyamo yabanzaga kuzimya telefone ye kwitaza kumaragoye. Gusa uwo munsi mbere yuko yizimya yandikiye umukunzi we Manuel ubutumwa bugira buti: "Narubu ndakicuza amagambo atameshe nakubwiye kandi nkomeje kukwinginga ngo mbabarire n'ukuri. Umunsi mwiza gusa ndagukeneye ngomba n'umutuzo." Yohereje ubwo butumwa agiye kugera ku rusengero kandi yifuzaga byibura kubona ubutumwa bw'umukunzi we bumubwira ko mubabariye. Gusa ageze ku rusengero atarabona. Mu gihe abandi barimo binjira basiganwa n'amasaha ngo iteraniro ridatangira batarimo, we yararimo yihugenza hanze aramutsa abagenzi be ariko anategereje kwakira ubutumwa bw'umukunzi we Manuel. Abonye agiye gusigara hanze wenyine, yikinze hafi y'ubwiherero maze ahamagara umukunzi we. Yasanze uwo musore ari kwivugiraho. Witonze noneho yaramenye indi mpamvu umukunzi we atari kumusubiza. Byaramubabaje kuko na mbere yuko amwandikira bwa butumwa yari yabanje kumuhamagara agasanga ari kwivugiraho. Yahise azimya telefone ye ubundi yinjira mu rusengero. Yasanze bagenzi be bari kuririmba bishimye, baricara atangira gutekereza kuri iyo myitwarire ya Manuel. Isaga n'utaraho bikagaragazwa no kwimyoza bya hato na hato no kutagendana n'abandi muri gahunda barimo bakora. Abandi babaga bahagaze baririmba, wakaba yicaye rimwe na rimwe yitangira itama. Umwe mu bo bari bicaranye we bakomeje kumwitegereza, yamubajije niba arwaye undi amusubiza akarwaye. Nyamara indwara yari afite yari yatewe na Manuel, umusore yakundaga wari wamwimye umwanya bitewe n'ikibazo bari barebagiranye. Witonze ageragaho agafungura telefone agemeje kureba ko uwo musore yaba yamwandikiye ariko agasanga ntaramuzirikana. Nka saa 4 n'igice uwo mwari yabonye ko adashoboye gukomeza kubabarira aho benshi bizihiriwe, maze afata umwanzuro wo gutaha amateraniro atarangiye. Akigera hanze yahamagaye umukunzi we asanga ntari kwivugiraho ariko n'umuri ntiyamwitaho. Yagerageje indi nshuro nabwo bibuko. Ahita amwandikira ati: "Urakoze." Iwabo wawe Witonze hari hafi y'urugo rusengero yaravuyemo imburagihe. Hanyuma y'iminota 10 yageze iwabo asanga umubyeyi we yageze mu rugo kuko nawe yarazindutse ajya mu misa. Uwo mubyeyi abonye umwana watashye saha kandi ubusanzwe iyo yabaga yagiye gusenga yarageragaho nka saa 6 zisatira saa 7. Yatekereje ko umwana we yaba yarwariye aho yari yagiye ndetse aramubaza ati: "Byageze bite se kutashye kare?" Witonze amusubije ko yumvaga atameze neza kwaje aho rwabaryamye. Nuko akomeza agana mu cyumba cye. Akigezemo yicaye ku buriri yitegereza ifoto ya Manuel yari iri muri tableau ya telefone ye maze arushaho kubabara. Muri icyo cyumba ntabwo yatinzemo, agiye kwicara munsi y'igiti cy'isombe cyari gihari maze ongera kugerageza nimero y'uwo musore. Manuel yaramwitabye ndetse aramubaza ati: "Namara uko nabonye washatse cyane." Gusa Witonze aho kumusubiza amarira abari yatakara. Yasaga n'udashaka ko uwo musore yumva ko ari marira. Manuel rero yagize ngo hari no kumwihorera ku rushake maze ahita amukupa. Witonze yari yumanganyije yongera guhamagara uwo musore. Manuel noneho yamwitabanye uburakari butagira ingano ndetse aramubwira atari ko wagiye ugabanya ubwo bugoryi ukamenya kutakira igitambambuga iki n'imikino nk'iyi. Witonze aramubajije ati: "Ariko se Manuel, mu by'ukuri urankunda?" Maze Manuel arimyoza ndetse aramubwira ati: "Icyo si cyo twapfuye nimugoroba. Mara nibaza imvano y'ubwo butasi bwagusaza kanyumira. Ubwo koko nawe uracyari muri babana bahora baririra za ndagukunda?" Witonze aramushubije ati: "None se niba nkunda kuki kubisubiramo bibi ikibazo?" Nuko ndaramubwira ati: "Umva rero Witonze nkubwire kandi nkubwiza ukuri. Imyaka mfite inyemerera kwirirwa ndirimba izo ndirimbo z'abaswa. Niba wumva kutakubwira ko ngukunda bivuze ko nta rukundo ngufitiye, rwose ngo uburenganzira uzishakira babikubwira." Witonze amaze kumva ayo magambo yabwiye umusore yakundaga bitagira ingana ati:
reka ibyo tubyihorere, byibura umeze neza. Nuko Manuel aramusubiza ati namera neza nte n'ibyo gukora. Nuko itonze aramubwira ati Manuel, nzi ko ngukosereza kenshi ariko byibura jya umbabarira, jya umenya ko ndi umuntu rimwe na rimwe ushobora kuvuga cyangwa gukora ibyo atatekerejeho neza. Undi ataramusubiza yise amwitabiraho undi muntu. Uwo mwana ahindukiye yasanze nyina ahagaze mu idirishya ryari hafi aho kandi bisa naho yumvise ibyo yari arimo avuga. Nuko umubyeyi we ahita amusangaho maze amwicara iruhande amufata ku rutugu basa n'abarebana mu maso. Nuko umubyeyi aramubwira ati mwana wanjye rero hari ikintu ntigeze nkubwira kandi gikomeye. Kera nkiri muto ndi mu myaka nk'iyi yawe nari umukobwa mwiza wize kandi ufite akazi keza. Muri icyo kigo nakoragamo harimo umusore nawe wari mwiza kandi abakobwa benshi twakoranaga baramukundaga. Nanjye nari umwe muri bo. Buri wese muri twe yakoraga uko ashoboye ngo azabashe kumwegukana. Umunsi umwe ubwo nari ndi mu kiruhuko cy'akazi ndi iwacu mu cyaro, wa musore yanyandikiye ibaruwa imenyesha ko ashaka kuzaza kunsura ndetse ambwira n'itariki azaziraho. Iyo nkuru nayisamiye hejuru kuko uretse kuba naramukundaga numvaga kunsura bizaba bisa n'ibyemeza ko nawe nkunda. Nasabye ababyeyi banjye kumfasha kwitegura uwo mushyitsi w'imboneka rimwe. Data yenga urwagwa rw'umuhama, nanjye ntegura ibindi byari kudufasha kumwakira neza akizihirwa. Umunsi yari yatubwiye ugeze, nabyutse imyitegura nteka ibyo kurya bitandukanye ndetse ngura na byeri bataza kubura icyanga. Nka saa sita z'amanywa ibyo kurya byari byamaze gutungana. Nanjye nikozeho nambara imyenda n'inkweto najyaga nambara abantu bakambwira ko bimbera cyane. Nuko ntegereza kwasa. Icyo gihe nta buryo bworohereza abantu kuvugana bwari buhari. Iyo wabaga wahanye gahunda n'umuntu wabaga wizeye ko byanze bikunze aza kuyubahiriza. Nanjye icyo gihe numvaga uwo musore ari buze. Nyamara uwo munsi wije atageze mu rugo. Ababyeyi banjye byarabababaje bitewe n'amafaranga ndetse n'imbaraga bari bakoresheje bitegura uwo mushyitsi wanjye. Ariko mbiseguraho kuko numvaga wenda ashobora kuba yahuye n'ikibazo cyatumye ataboneka. Ku munsi wakurikiyeho namwandikiye ibaruwa mubaza uko byamugendekeye, ariko n'iminsi yakonje yendaga gushira. Narinze nsubira mu kazi ataransubiza. Nkihagera nihutiye kumushaka ngo mubaze impamvu yambeshye. Nuko uwo musore anyiseguraho ambwira ko ubwo yiteguraga kuza kunsura iwabo wagize ibyago biba ngombwa ko ajyayo. Nubwo nari naramurakariye, iyo mpamvu yampaye numvise yumvikana. Nyuma y'iminsi mike nimuriwe mu kandi gace kugira ngo mbariho njya gukorera. Ninahawe iminsi mike yo kwitegura. Muri iyo minsi uwo musore yansabye ko twazasohokana. Ntabwo rwose ni kubyanga kuko nubwo ntaramubwira ko mukunda, naramukundaga cyane. Sijya wabonye uwo munsi ugera maze nditegura kuko yari yambwiye ko aza gutira imodoka akaza kumfata mu rugo. Ubundi yari yambwiye ko aza kumfata nka saa 11 ariko saa moya zageze atarangeraho. Nakomeje kumitegereza saa 3 zigeze bana ko uwo musore atakije. Iyo yari inshuro ya kabiri yica gahunda twagiranye. Ibyo rero byanyeretse ko rwose ntashobora gushobokana nawe. Nini nsanzwe mukunda ariko nahise mfata umwanzuro ko ngomba kumwikuramo. Bukeye bwaho yaje kundeba nyiseguraho cyane ambwira ko agize gahunda nanone imutunguye. Kuko nubundi ni namaze gufata umwanzuro ko ntashobora kwemera ko ubwo bushuti bwanjye nawe bugira aho bugera. Namubwiye ko nta kibazo. Nuko aboneraho kumbwira ko nkunda kandi ko yifuza ko nazamubera umugore. Rwose nanze kumuhisha mubwiza ukuri. Naramubwiye nti naragukunze kandi n'ubu ndacyagukunda. Gusa nasanze nawe tutashobokana. Bityo rero reka dukomeze twibere inshuti zisanzwe. Witonze wari umaze umwanya ateze amatwi iyo nkuru nyina ari kumubarira. Yiramubajije ati none se mama ko numva umusore wari usanzwe umukunda kandi nawe akaba yarakubwiye ko gukunda kuki wanze kumukundana? Nuko nyina aramusubiza ati mwana wa, muri ubu buzima biragoye ko abantu bakundana bahora bishimye kuko baba bashobora gupfa ibintu runaka. Gusa nanone hari igihe bisaba ko kubw'inyungu z'ejo hazaza wiyimiza uyu munsi. Nibyo koko uwo musore naramukundaga, gusa nanone nari maze iminsi mwigaho bihagije.
ni naramaze kumenya ko igihe yateguraga kuza kunsura iwacu hari n'abandi bakobwa twakoranaga yari yarateguje kuzasura. Rero icyo gikorwa nibwiraga ko ari ikigaragaza ubucuti bw'umwihariko kuri jye. Nari naramenye ko atari jye jyenyine yari yaragiteguriye. Byongeye nari naramenye ko nta n'ibyago yigeze agira, ahubwo yambeshye ibyo agamije kunyikiza gusa. Uyu munsi ntabwo nicuza umwanzuro nafashe, kuko watumye mbasha guhura n'uha agaciro uwo ndiwe. Mu by'ukuri so ndamukunda kuko anyubaha kandi akampa agaciro. Ikirenze ibyo akaba n'umubyeyi w'umukobwa mwiza nkawe. Uwo mubyeyi yakomeje abwira Uwitonze ati, mwana wanjye rero, nubwo ko kuri mukuru ntekereza ko uzi ko nkuruta. None nkundira nkubaze kandi unyemerere unsubize. Niko mwana wa, ufitanye ikihe kibazo na Manuel? Uwitonze yabanje kwiyumvira asa n'utekereza ikibazo afitanye n'umukunzi we, maze aza kubwira nyina ati, mama, rwose Manuel kuva ku munsi wa mbere duhura kugeza uyu munsi nta musore n'umwe ndabona ngo mubone nk'uwamusimbura mu mutima wanjye. Sinzi mu by'ukuri impamvu intera yo kumukunda urukundo rungana rutyo, ariko rwose ndamukunda. Nuko nyina aramubaza ati, ndakumva rwose, ariko se mwana wa, Manuel umubona nk'umusore wavamo umugabo wifuza kuzagira mu gihe kizaza? Nuko Uwitonze aramusubiza ati, mvugishije ukuri, Manuel aramutse adahinduye imyitwarire ntabwo yazatuma nishimira kwitwa umugore we. Ni umusore ugira amahane, udatinya kuntuka no kunkubitira mu ruhame, ariko ndanga nkamukunda mama. Uwitonze atangiye kwihanagurira amarira, maze nyina atangira kumwihanganisha amubwira ati, hangane mwana wanjye. Uwitonze yakomeje abwira nyina ibyo uwo musore akunda agira ati, ntabwo ntagize ngo nereke Manuel ko mukunda, ndetse nagize naho nkora ibyo ninaririnze gukora ngo byibura abone ko ntacyo yamburana. Nyamara ibyo byose akomeza kunyereka ko ntacyo bimubwiye, akanyereka ko ntacyo ndicyo imbere ye. Rwose asa n'uwagiye nubwo ataranyerurira, ariko ibikorwa akora birabinyereka. Uwo mubyeyi amaze gutega amatwi yitonze uwo mwana we, yaramubajije ati, none se Wito, urateganya gukora iki? Uwitonze yashubije nyina ko ababona ntacyo gukora afite, kuko ngo urukundo akunda Manuel rutamwemerera kumwikuramo, nubwo nawe ababona ko aricyo gikenewe. Nuko umubyeyi we aramubwira ati, mwana wanjye, ibyo umbwira ndabyumva, kuko nanjye nakubwiye ko byigeze kumbaho, ariko kandi ninakubwiye ko rimwe na rimwe dusabwa kwigomwa ibyishimo by'uyu munsi kugira ngo dutegure iby'ejo hazaza. Reba uko usigaye ungana, ntukirya ngo wijute, kandi akenshi urarutariye kubera uwo musore, kandi amashuka yawe wayahinduye igitambaro wihanaguza amarira akuriza buri munsi. Koko urabona ubwo buzima uzabubamo kugeza ryari? Uwitonze yasaga n'udashobora kureka gukunda Manuel nubwo yamuhozaga mu marira, ndetse yabwiye nyina ati, mama, ibyo mumbwira byose ndabyumva pe, gusa nanone sinshobora kubona aho mpera mwanga. Ntabwo ngaho inama mumpaye, ariko kuzishyira mu bikorwa ni ukuri byangora. Umubyeyi yanze kumuhatiriza gufata umwanzuro, kuko yari azi neza ko uwo mwana we ari mukuru ku buryo afite ubushobozi bwo kwifatira umwanzuro ukwiriye. Uwitonze nawe yiriwe atekereza ku cyo yari akwiye gukora, kuko nubwo yasaga n'uwanze inama y'umubyeyi we, yabonaga rwose ari ikenewe. Ku mugoroba w'uwo munsi yahamagaye Manuel. Manuel yamwitabye ururimi rutava mu kanwa kubera inzoga. Yaramutukaguye, amwita amazina amutesha agaciro, byirushaho gutera agahinda uwo mwana. Mu gitondo cyakurikiyeho, ahari tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri, ku munsi w'abakundana, Uwitonze yahamagaye Manuel amusaba ko baza guhura bakaganira kuri uwo munsi wihariye ku bantu bafite abo bakundana nabo. Nuko ndamubwira ko aza gushaka uko babonana. Nka saa 8 Uwitonze yongeye kumuhamagara ngamwibutse gahunda bari bagiranye, maze undi amubwira aho ari ngo ahamusange. Uwitonze yariteguye aca no mu iguriro agura impano yo guha uwo musore yakundaga. Ahageze yasanze Manuel yaramutegereje, nuko bajya mu kabari kari hafi aho ngo baba ariho baganirira. Bahageze Uwitonze hayo mpano uwo musore, Manuel aramushimira cyane
ndetse aramubwira Twito, mbere yuko batwakira nkundira maze nkwisegureho kuko hari igihe ncikwa nkakora ibikorwa bikubabaza, gusa mpora mpanganye nabyo ku buryo ejo cyangwa ejo bundi mba mfite icyizere ko bizakemuka. Uwitonze aramushubije ati ariko se Manuel, uvugishije ukuri mu by'ukuri urankunda? Nuko Manuel aramubaza ati ariko Twito, kuki ukunda kumbaza icyo kibazo? Nuko Uwitonze aramusubiza ati impamvu nta yindi nuko ibikorwa byawe ubwabyo bihabanye n'urukundo. Manuel, kubaza niba nkunda ngamije kumva niba koko nkunda kuko ibyo nkorera biba bisa n'ibinyereka ko nta rukundo na ruke mfitiye. None se Manuel, koko urankunda? Manuel rero aramushubije ati Wito, biragoye kuba nabona uko nkubwira ko ngukunda kuko usa n'uwamaze kuntakariza icyizere. Gusa nubwo wenda ushobora kuba nitwara mu buryo bukubabaza cyangwa bukubangamira, rwose ndagukunda, ngira ngo narabikubwiye. Witonze yise amubaza ati none se niba nkunda kuki utabinyereka? Nuko undi aramubwira ati ariko se hari uko ntagira ngo mikwereke? Hari icyo nariye nkakwima? None se hari ubufasha wansabye kabukwima mbufite? Simpara nkwereka inshuti zanjye kandi nkanazibwira ko ari wowe nkunda? None se niki mu by'ukuri ntakora Wito? Witonze aramushubije ati nibyo koko ushobora kuba uzi ko nkunda, gusa jye ubigirirwa mbona nta rukundo mfitiye kuko ibyo byose ukora bidashobora gusimbura icyubahiro n'agaciro ngomba niba koko nkunda by'ukuri. Singamije kukwibutsa amagambo ujya ukoresha iyo tuvugana, ariko ukunda kunyita ikigoryi no kuvuga ko nitwara nk'igitambambuga. None se Manuel, ubihuza ute n'urukundo mbwira ko mfitiye? Manuel yese asa n'uhindutse mu isura ndetse ahita akubita telefone y'uwo mukobwa hasi yari iri ku meza, maze aravuga ati sinkwingingira ko nkunda cyangwa ubyihorere kuko si wowe mukobwa wenyine unshaka. Witonze aciye bugufi aturagura telefone ye, maze abwira uwo musore ati nazanywa aha no kukubwira ko nubwo ngukunda no kutagukunda bitananira. Nagerageje uko nshoboye ngo mbashe kukugumana, ariko Manuel, ntabwo uyu munsi ushobora gushira nkitwa ko nkundana nawe, bityo urabeho. Manuel nawe yasigaye yitonganya avuga ko atamubuza kugenda ko ndetse yari yaratinze. Ku itariki 14 z'ukwezi kwa kabiri ku munsi w'abakundana, ubwo nari ngiye guhaha ibyo nari nkeneye, nabajije Uwitonze impamvu we atagiye kwishimana n'umukunzi we kuri uwo munsi, niko kumbwira iyo nkuru maze kubabwira. Namubajije niba nyuma yo gutandukana n'uwo musore nta wundi arabona wamusimbura, ambwira ko yamubonye ndetse ko mu minsi mike bazasohora impapuro zitumira. Yongeyeho ati sinicuza umwanzuro nafashe kuko watumye ngira ku byishimo byuzuye. Nkunda umusore unkunda, akanyubaha kandi akubaha n'abanjye. Kandi Jonathan, ibyo ni bimwe mu bimuranga. Uyu munsi ntabwo ari ino, ariko aho ari jye nawe turi kumwe kuko dukundana. Ntugende udakoze subscribe kugira ngo tujye duhora tubana mu nkuru nk'izi umunsi ku wundi. Mwakoze kandi naho utaha.